abakobwa ngo mwihanganire kubabwira ibintu bikomeye kandi mujye mwihangana nyine ni umwigisha guverinoma kubera kuzavayo aragira ati mubeye unaka mbega akarinkoza nk'ahanga irindanga urumva mbega mita mbega ntwarwa nkajya murya agaca niba ujya murya agaca rero jya utanga ikiganza cyangwa utange inkokora nka censi y'abana wo hanze ahangaha dore igihe icyo utaheta gucana amatara mu modoka zitwara abagenzi kiriya kintu cyari gikwiye mva ngo cyane kare kose ko mutari mwabisabye mva ngo cyane ariko ko mutari mwabisabye gucana amatara mu modoka zitwara abagenzi byari bikwiriye ngenda mu ndege kenshi nkoresha indege kenshi ni uko mu ndege bibujijwe ariko nari ikwiye kugenda karara yaka ikava ikanombe yaka amatara ikagera muri aziya kubera ibintu biyiberamo iyo bazimije ahantu hose abantu benshi bateraniye kandi hatabona mbese muri make icyaha n'umwijima birakundana biruzura ku buryo iyo umwijima uje icyaha cyavuga ati let's profite mon ami ariko ijana ritangiye kukwiyegeza rityo akwigeza atya akurura ahantu hafi ya ruhurura munsi y'umubirizi gutya hafi ya kasiya y'ibiti ko bukiri umwanda tu niyo mpamvu mbabujije nka papa wanyu nk'umubyeyi wanyu mwikuremo akantu ko gutinyuka ibintu bimwe ngo ni uko bwije mwiyunyuguze mucire utu tuntu mutinyuka ngo ni uko bwije ye mwangu ino tebuka ntabwo urataha uca uri mu nzira utaha ngo nugera ku mwana nk'uyu w'umukobwa yego ucanye amatara y'imodoka maremare cyangwa amagufi nubakubita maremare abwira icyo kirara bari kumwe ati nkingiriza nayibonye iriya yundayi niyo umushumba mana iriya niyo yundayi undebere purake 330 niyo yewe niyo ni eri ara eji niyo kingiriza umuntu none uko imodoka y'umushumbiza ni kugenda umuzenguruka wahagarara hamwe ntabwo yabivamo kugenda umuzunguruka ni igicucu kigura aho amatara turi utugirute umukingiriza ibi bintu mutinyuka kuko habaye akabwibwi ni ibyerekana ko mugifite muri mwebwe bamukubye ingohe bazogoshe bashyizeho aruminiyumu aho bashyize bisa n'umuko kweto karekare kibuno yakigize gutya yagiye gura n'ikindi yongeraho kiriya kibura gasa nimwongeraho cyamaze abantu kiriya urumva rero ko joli mu by'ukuri si ubwiza buhorano joli ni ubwiza bushobora gutakara muzagenzure muzasanga abantu bose babikoze mu buto bwabo uko bagenda bakura babireka banabibura baragenda baba babi ugasanga ntagisigaranye wa mubiri we wa kera ntagenda ijambo ry'imana uko riri uw'inyanganyange zaburi nshya turiga ku nyigisho zivuga ubugingo buhoraho amen ubugingo buhoraho topiki yacu ivuga ngo ku muntu wamaze kubuhabwa yabugize ibindi akwiye kubifata nk'inyongezo gusa amen rero twarabusobanura iryo jambo ubugingo turabisobanura dusobanura aho butandukana n'ubuzima busanzwe dusobanura kuva igihe bwahereye ukuntu buba mu muntu uyu munsi wa none turakomeje kubwigaho ubugingo buhoraho dusome ijambo riri mu migani ibice 8 umurongo wa 22 kugera ku wa 31 turayihutisha iyo mirongo cyane kugira ngo mvuge uwo nshaka kuvugaho cyane imigani ibice byaho 8
murongo wa makumyabiri n'ibiri turamanuka hepfo tugeze nibura kuwa mirongo itatu n'umwe makumyabiri na kabiri haravuga ngo Uwiteka mu itangira ry'imirimo ye yarangabiye ataragira icyo arema uhereye kera kose narimbitswe uhereye mbere na mbere sitararemwa ikuzimu hatarabaho naragaragajwe amasoko adudubiza amazi menshi ataraboneka imisozi miremire itarahagarikwa iyindi itarabaho naragaragajwe yari itararema isi no mu bweru n'umukungugu w'isi utaratumuka igihe yaringanije amajuru nari impari igihe yashingaga urugabo rw'ikuzimu nari impari mu gihe yakubeje ijuru hejuru no mu gihe amasoko y'ikuzimu yahawe imbaraga igihe yahaye inyanja urubibi rwayo kugira ngo amazi atarenga itegeko ryayo kandi no mu gihe yagaragaje imfatiro z'isi icyo gihe nari kumwe nayo ndi umukozi w'umuhanga kandi nari umunezero wayo iminsi yose ngahora nezerewe imbere yayo nkishimira mu isi yayo yaremeye guturwamo kandi ibinezeza byanjye byari ukubana n'abantu amen imirongo nshaka ni iyingi y'ibiri ya nyuma iriya yindi banza nayisomeye kugira ngo muze kumva nibura buri muntu aze kuvumbura uwavuga uwo ari we mu by'ukuri dusoje mutaramumenya mwumvise sarindi ninde ni Kristo Yesu uyu Kristo Yesu wavuga kuriya niwe wavuze rya jambo mwampaye kuri topic kuryigishaho avuga ngo data haleluya ubu ni bwo bugingo ko bakumenya bakamenya n'uwo watumye amen nakoze umurimo wampaye ndawurangije ongera unyubahishe cya cyubahiro nahoranye isitararemwa Imana ishimwe n'uyu nguyu niwe wavugaga ndibwira rejo bundi cyangwa ejo nibwo twavuze incarnation ejo ya incarnation incarnation aricyo bita kwihindura umuntu kw'Imana byasabye ko wari Imana waremye byose ahinduka umuntu kandi agahinduka umuntu abaye fabrique yego made udacuzwe ahubwo akaba umuntu d'une façon génétique uciyeho abantu banyura amen bivuga ngo byasabye ko aba intanga sperme akinjira mu nda y'umukobwa kandi utararyamanye n'umugabo umukobwa agasama akamutwita amezi mutwitira umwana akagira ate akavuka agakura nk'abandi ba ibyo biri mu mirongo ndivuga uyu munsi ya birimo Imana nimfashe kubera ko igihe cyashize urakoze cyane mu Bagalati igice cya kane nimuhasome babwire icyo nshaka kuvuga hariya hantu Abagalati igice cya kane aha turahagaruka nyuma ariko tuvuga tuhavugaho tutahagarutse kuhasoma Abagalati ya kane ndahera ku murongo wa mbere nubwo imirongo nshaka iri hepfo gatoya mwahageze ariko ndavuga yuko umuragwa iyo akiri umwana atagira icyo atandukanaho n'imbata nubwo yaba ari ibintu byose ahubwo ategekwa n'abamurera n'ibisonga kugeza igihe cyategetswe na se natwe niko turi tukiri bato twari imbata dutegekwa n'amategeko ya mbere yahoze mu isi maze igihe gikwiriye gisohoye umva hano nshaka maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza nde umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavuze twarwa n'amategeko ngo acungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana amen Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore ngo acungure abantu mwese mwabyawe n'abagore cyaje muri ragarutse rya yanzuka rero ubwo ngo na wa mugore twarigize ejo cyangwa ejo bundi très bien wa mucunguzi nababwiye wa muhozi ufite mu nshingano revenge guhora Imana ibiramutanze araza avuka mu nda ya wa mugore
kugira ngo munda ye wa mugore wahanganye n'inzoka muri Edeni ikamucumuza kwa kundi habonekemo uzadukiza cyacyaha cy'inkomoko akadukiza urupfu rwatewe nacyo mana ishimwe urupfu rwatewe nacyo kuko urupfu rwatewe n'icyaha turi kumwe rero gukira icyaha twadukiza urupfu amen uyu munsi none abantu shokora zitikuse ko twakiza urupfu kandi nkabona n'abakiranutsi bapfa yego barapfa ariko gupfa ko bakiranutsi mwibuke ko ari ukwimurwa gupfa ko mukiranutsi mushyirwa ni kuhamishwa n'ukwimurwa n'ukuvanwa muri ubuzima ajya he ajya ahantu he iteka murumva nta kundi byagenda kuko bagiye mbere yuko tuzagendera icyarimwe ku mpanda agomba kuba agiye aho tuzajya tukazahamusanga rero ni wo muzuko twavuze ejo bundi cyangwa ejo haleluya mwibuke ku mwana w'umugore wabyawe n'umugore Yobu yandika yaravuze ngo umuntu wabyawe n'umugore arama igihe gito kandi ngo cyuzuye mu iki imibabaro ngo hanyuma agakenyuka akamanukira ikuzimu nuko umuntu abiye n'umugore abayeho mu byo rero Yesu yagomba kuza kuducungura n'icyo kirimo cyo kubaho turi ibikenya turi abantu bako kanya batazarama dusome Yesaya 57 Yesaya 57 umurongo wa mbere gusa uwo murongo uravuga ngo umukiranutsi arashira ariko nta wabyitayeho abanyabuntu barakurwaho ariko abantu ntibazi ko umukiranutsi abakijijwe ibyago byendaga kuza agera mu mahoro umuntu wese wagendaga kiranuka azaruhukira ku buriri bwe biva ngo umukiranutsi avuye ku isi amina haleluya abagiye hehe muri bwa bugingo buhoraho kandi akabahungishirwa ikintu runaka en danger some danger donc hari ikintu abahungishijwe kibi ku bugingo bwe niyo mpamvu yonyine ituma umukiranutsi apfa buryo nkabona umukiranutsi ni umuntu wo kubaha karamba karama agakorera Imana niho Dawidi avana ryaje mu gusinzapfa nzarama mfite imirongo myinshi nabaha ibisobanura haleluya Yesaya 35 tuhanyure vuba naho Yesaya 35 umurongo waho wa 8 twagiye Uwiteka aravuga ati nkuko iseri ry'iki ry'inzabibu riva mu mutobe bakavuga bati ntuwurimbure kuki kuko gifite umumaro niko nzagira abagaragu banjye ndiye kubarimbura bose niki kibujije sinagutemwa ngo nuko igifite umumaro gusa umumaro kubera iki utewe n'amakoma kuko yikoreye igitoki gusa noneho twenze iseri imwe gusa Pastor Fred mwigeze mwenga iseri ntabyo muzi ntabyo muhanga byo muzi igitoki gikomera ari kimwe yego kigatangira kigashyise ibyo twita irya ngoma seri rya mbere bagita irya ngoma iryo seri ryatangira gushya iri seri kuko ubu ndeki bisiga inyoni zirarire hejuru hariya nabyumvise bakenga iryo seri ryonyine ryahiye nabyumvise none baryenga niko rugero Uwiteka atanze urugero ati umuntu unyoye kuri aho gatobe ko iseri rimwe gusa agahita avuga ati munsi na mutemi ngiyi nitemwe kuko iracyafite iki umumaro ngiye kubaha urugero mwami ngwino nkubwire ngwino nkubwire gatoya ngwino nkubwire kabisa ngwino umfashe mama
simbura umuntu hano ubyumva cyane ndetse byanabayeho wajyanye n'umufasha wawe nkabyumvise kureba ikibanza mwaguza ahantu igasogi ndabizi nzi niba ari ibira ni couple noneho mugezeyo ku kibanza mwagiye kugura igasogi mukigura mwakiguze kirimo urutoki yego kandi mwamaramaje ko noheri basanga mu nzu yanyu ubu ni mu kwezi kwa kangahe kwa karindwi muragira muti wavuganye na sheri wawe sheri ugerageze vuba noheri tuzayirire hehe mu nzu yacu igasogi mu nzu yacu nishaka izabidakinze harimo amatafari ako tuzaba turi mu nzu yacu noneho mugezeyo urumva byose kugira ngo mutangire mwubake musize mubumbe mumene amatafari n'ibindi byose n'amabuye birasaba ko mutema urutoki rurimo ariko aho ndi murahumva ubwo noneho rero murimo muruto ushyize abahungu barubaga ariko nibura gasa n'iy'imihoro iracika ino barwahutse ni vutu vutu kindura intuntu njagi tate hasi uyu mugore muriba yajya kubona akabona huye na kamwe masenge cyangwa injagi yego ifite amaseri nk'atandatu ariko by'imyano bitari byatanu ubutuna akavuga ati sheri ndagusa ndakwingiye niba unkunda mbabarira iriya nsina ntugire ute kubera iki ayibonye agatoki kandi abagore nibo bantu burya ba mbere baturusha kunezererwa ibintu biyereje abagore uruteza ari aho ngaho yigurira amariba iyo rweze arwishimira kubi aranezerwa cyane none ugasanga aravuze ati sheri ndagusabye iriya nsina abafu ntibayiteme kandi iri mu kibanza neza hagati ku buryo ntabwo mwakubaho kitari yatemwe rwose basi ubwira abahungu bayibasiza bayizunguruke ariko nta bibanza murajyamo mugasanga isina barizungurutse oya tuvuge ukuri muri bakuru nta bibanza murajyamo mugasanga isina barayizungurutse isigaye ihagaze ikinugitse nahubwo ni nyirayo uyu nguyu wavuze ni mu mbabura y'insina kari gatoki kabanza kiyendemo ka nyine muri mubumbira hariya ko nawe sheri muri mubumbira hafi ababumbyi namwe ababumbyi rero munyumve neza muziye biyashye nzasangiye insina hari atangiye gutanga amabwiriza kandi n'amakomoso akeneye gutwikira amatafari ugasanga atangiye kumva amakomoso akenerwa ariyo ngiyo gusa kandi mu by'ukuri izindi bazimariye hasi nshatse kumwumvisha iri jambo icyo rivuze iracyafite iki umumaro kirya gitoki yikoreye cy'amaseri angahe ni kamara amasenge cyangwa se ni injagi ni cyapoyo icyo gitoki nicyo gitumye insina irokotse mu rutoki rufite 25:30 amen ngo ni ukwe gusa kuko twenzeho iseri rimwe urabona twenzeho iseri rimwe kandi uri n'indi mbabarira nubwo asanga insina isigaye ihagaze nk'agatuti mu kibanza cyose ndumva hari ahantu mwazibonye urakoze mushiki wacu yicarire biriya bishatse kuvuga ko amina mu bintu bitera uwiteka kubarinda urupfu amina ni iseri rimwe benzeho kuri wowe gusa ni umunsi umwe wakoze ikintu ku murimo w'imana buri witeka arabizi ko mu bantu akwiriye guha kuko batanga uri mu b'imbere ubundi Uwiteka akunda guha abantu bakunda gutanga kuko Uwiteka mu by'ukuri ibyo si utanga ahubwo aha abantu bagaha abandi kugira ngo mumujyemere nimufate bibiliya musome imigani 11:11 mwumve imigani 11:11 mwumve ukuntu uwo murongo uvuga imigani 11:11 si uwo murongo ntimwawugezeho ubwo mu migani 11:11
uravuga ngo umugisha w'abakiranutsi ushyira umudugudu hejuru ariko usengwa n'akanwa k'umunyabyaha. Niba hari umuntu ufite bibiliya y'icyongereza donc y'irundi rurimi nimusoma, reka mbisemure mutari mwabisoma, murasanga hatavuga nk'uko kw'ikinyarwanda. Hari ufite kubundi hano y'icyongereza? Hey, urayifite de? Hasome mwumve rero ngaho soma. Urumva dushyize mu kinyarwanda twavuga ngo iyo Uwiteka ashaka guha umugisha umudugudu aha umugisha baki abakiranutsi babo, ariko akanwa k'umunyabyaha karabisenya. Abisenya gute? Uzi iyo mwahuye ni mu ngo imwe y'umukirisitu inyura mu bantu ibabwira ngo ariko buriya muwa mutura mushya mwarura iki wawe namutonze umurongo mujya gutura mwese mufata telefone kujya mujya kuri momo uriya se ni umurewi muri mu muyaha ni umurewi rako urewi warangiye uwo mwanya bakajyaho bakabyandika bakagira kuri YouTube bakavuga ko abarewi barangiye ko abarewi bo guturirwa bo guturwa amaturo bavuyeho bashize kandi maratura Fred n'umugore warabyibushye n'injangwe yabera byibushye n'ngo muri ibyo ngibyo uwo nguwo nakanwa kamwe Satani ahagurukije ngo gasenye wa mudugudu warubaye blessed through abakiranutsi bawo. Yesu adufashe cyane. Ibyo bintu dukora, iyo mirimo yose dukora, twarabivuze ejo bundi ko ari yigenda ijyaho ubugingo buzaba mu gihe tuzaba tumaze kwiyambura iki ingando. Twize nimugora ngo twize ingando. Amina. Nidusohoka mu ki mu ngando ryo hema ariwo mubiri tuzinjira mu nyubako sifa kwa Mungu. Twarigizemo abatari bahari hacyo twabafasha no kwihangana twize ingando nk'ihema no kurisohokamo twinjira mu ki mu nyubako twize umuniho tunihiramo dukumbuye kwambika iyo nzu yacu sifa kwa Mungu. Twabonye ko kugeramo kwacu no gutunga kwacu twagezeyo bizava ku byo dukora ubu. Amina. Twarabibonye ntangira umunsi wa natangiragaho mvuga our past our present and our future ko hari ahanoze mu mugambi muri eternite eternal life ndahinguka bantu babandaje present aha mpanyuze ngo ntegure iki my future sifoka Mungu. Nyuma ijambo ry'Imana ryemera rwose ko naho tuzarutana ariko uburyo bitazaba babaza ntawe bizaba bibabaje kuko azasanga w'umuruta yarakwiriye kumuruta nyine. Twatanze ingero z'amakamba nuko umwami wacu Yesu Kristo arivugira ubwe n'akanwa ke ngo ibintu byose bitararemwe nari impari. Ninjye wari umukozi w'umuki w'umuhanga. Haleluya. Engineer technicien cyangwa supervisor w'imirimo yose nimujya mu itangiriro mu gice cya mbere ntabwo tugiye none ahangaha mwigiye none ahangaha muzasanga Imana yaremaga ikintu cyose mu munsi umwe ikagitangaza ije ikarema ikindi kandi ugitangaje ngo ikabona ko ari cyiza. Burya ikintu cyose yaremaga yagitangazaga ari uko uyu mukozi w'umuhanga abyemeye nk'uko muzi ko mu Rwanda ariko n'ibindi bihugu byose biramufite uwo muntu kugira ngo hizi kisenisi ajye gutaha igikorwa remezo wenda ikiraro kiduhuza na Tanzania ku Rusumo yego cyangwa se urugomero rw'amashanyarazi rwuzuye ahantu runaka muri Rurindo yego barutaha cyangwa ikigo cy'amashuri gitahwa ari uko uwo muntu yemeye ko byubatswe nk'uko byagombaga kubakwa. Donc nta guhangika kurimo isima yari ikwiriye iyo nzu ntizagwira abantu ntabwo izarigita muri twa muri iminsi sirema si bifite mu nshingano hari ni isura tere filled
ikajya kure ko aho nta inundo asihari cyane rwose ko aho hantu yemerewe kujya gute kubakwa ubwo wasanze nta musenyi uhari nta gishonyi nta mazi ou bien basanga ari gishonyi cyangwa imunyi yego bakabagira inama ibyo muzakora susoro yego susoro musi butaka ibyo byose izo nama batanga bakabikora mu kahubaka kuko no mumaze haruko niba ryo muvuga byo umwami wacu Yesu wari uri mu rugo buzima yibiriye hacyo vraiment aguwe neza ngo ari umunezero w'Imana yego Imana imunezerewe na wayinezerewe ubona ngo iminsi yose yamaze muri uwo munezero ari umurimo wa byose yubashywa ameze neza ngo akumva buryo arishakira kwibera mu isi yaremewe guturwamo uramwumva ariko ngo akumva ibi neza neza bye nuko yakwibanira n'abantu icyo mu kimuhera amashyi tutisanga bivuga ko habyo twita karakteristike yego ariyo miterere yego hakabyo twita habitude ariyo umuntu yiga yitoza mu bantu yego hakabyo twita culture ariyo culture imiterere ya Yesu Kristo burya bwose yaho zikunza umuntu haleluya niyo mpamvu ariwe woroheje imiterere ya se usemara kumvise Yesu yagize ate yoroheje imiterere ya se kuko se we umukuru se yarateyewe ayi uyari umugabo wera yego kino sport pa utihanganira kino tolere pa udakinishwa cyangwa kine n'icyaha mambo ya weakness byinteje nke umuzenuka wikurura arakudiha data watweze piki uzabantu yise kine shawe uzabantu yise data watweze uriya mureba habica se yarwonye arwana niki araza kuruhanya n'iryo vu arwana niki nugutunga cyuta cyugusa uwo mwanya inyo yakuriye abana igituri gusa avunyiza oh my god uwo mwanya karangira yisabagabo ba Herode yisabawuza witaka yishingabo z'umurege putaza ijana na sebuja sha n'amagana n'amafarashi n'abayatwara n'uri gucumbu iki Ananiya Safira hasaho imbere y'umushumba kandi wabo Petero ariko umunsi umwe Yesu aramwicaza munsi umwe Yesu aramwicaza mugati data gabanya ibintu by'ukwica niba manutse ngiye gucungura ndacungura wice se nzabona bangahe awitunda mugabanya muroshya mu gakeya ujye wica uwo nguhaye uwo nkingurutse nkamuva imbere bujya nkamubwira ngo mva nange uyiyamburiye iburyo ukindura ishyano ariko ntarakwemerera reka umuntu ariko Yesu mwamuhaye amashyi haleluya mwami wacu Yesu niho havuye zaburi ivuga ngo yego umujinya n'uburakari by'Uwiteka byasubiye inyuma uzi ko uyu munsi none ngo niyarakaye kandi aracyarakara none data twese aracyarakara none ariko yajya gukubita Yesu ati ibeshye kandi ndi ku murimo ni ibintu wantumye yewe ndi mu bintu wantumye nuko ngo data uwo mujinya wose agahita wucira hehe afite akabindi hafi aho ku rwabyo aciramo iryo shyano ry'umujinya hako kabura agasereka akabindi rero k'umujinya
ngo niko azafata akagira ate agasuke ku isi, ariko azarikora ari uko Yesu ahagurutse uruhande rwe ku ntebe y'imbabazi avuga ati umurimo wampaye nawurangije. Ariko baracyahicaye, niba udusabira, niba utwingingira, haleluya, niba utubeshejeho bene data, niba utubeshejeho, niba utubeshejeho. Isengesho ryose musenze mujye murisoresha kuvuga ngo byose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, mujye mwongera Kristo kuko ba Yesu barahari bandi. Nibuke ko mbere yuko avuka hari ba Yesu bandi bari bari n'ubu kandi bari bariho na nyuma yuko avuka. Nimutongereho Kristo rero ntabwo muzamumenya Yesu umusenzi uwo ari we. Mujyemo na gahiri rya Kristo rivuga ngo yarasizwe kandi asigirwa icyo ngicyo cyo kutuvugira. Imana nishimwe cyane, naramukunze Yesu. Isi yose ifite imibumbe ingahe? Mvuze ngo isi yose donc hari imibumbe 9 agira tatatu gusa ni 9. Hari impamvu ari uzitandatu ni uko ari iri hejuru yacu. Itandatu ni imigabane kontina, njye ndavuga ari planete ya 9 planets. Iyo mibumbe uko ari 9 nta yirondoye mukagira Imana mwe. Gusa muzi ko irimo za Uranus, za Saturn, za Jupiter n'ibindi byose, na za Venus n'ibindi byose. Yego, ariko biri tubwira yuko twebwe uwo turiho ni uwa gatatu. Yego, ni uwa kangahe? Ni uwa gatatu. Tuvuye hehe? Tuve epfo hasi. Hejuru yacu akaba ingahe? Iri tandatu. Mutekereze kuba ndimo ndafashwa kandi, mutekereze kuba uyu nguyu nda tubyiga muri geography, mbese ni mwahize bamwe na bamwe twize ko uyu nguyu ngo ariwo bita mu gifaransa favorable à habiter, ni uberanye no guturwamo. Niyo mpamvu ari umeraho ibintu ni ruhaka kakivanga gatya kagahuhamo gatya. Mwese mwari mwashize mugahorerwa atajya kujya gucya muti oh mama we nako kubina gacucu kamanutse kanombe kagira ku musanza gatya gakata ku giporoso kanyuze ejo hano mwese gatya ati oh ayaya kagacucu ukigisha imiyo mwanya kati tone mureze n'abantu biruhanga n'abantu b'inyagasambu bagore kamaje kubahore kakaba karese karatambutse kandi wari ukishimiye utangiye kureka kurutya wumva ikintu kicirakata wagikura mu ngorerwe kakaba karahise uzima mvuka ihuta se nuko wage kinari benshi mese nakawe ni komande ni komande urutumyera. Amen. Iyi si mureba yari meye guturwamo ibaze ko mbere yuko iyo mibumbe iremwa aho Yesu yari yicaye ngo yumvaga ashaka kwibera kuri uwo mubumbe abantu babaho akibanira nabo kandi ubwo ngo ni umunezero wasera ngo icyo rero cyo Yesu ubugingo ati ubu nibwo bugingo. Ubugingo ni uko bakumenya bakamenya nanjye wabuzanye ndafashijwe. Yohana igice cya mbere nimuhage murebe Yohana igice cya mbere. Haleluya. Yohana igice cya mbere haravuga ngo iki? Nubwo nahera ku murongo wa mbere kuko imirongo nshaka muragenda muyumva. Yohana igice cya mbere, mbere na mbere hariho jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Kane mva hantu nshaka rero, kane muri we, muri jambo uwo harimo iki? Ariko mwavuze neza nk'abantu batananiwe. Muri we harimo iki? Harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Imagine ibaza kugira ngo ubugingo buhinduke ni iki? Bube n'umucyo. Yemwe bakristo bakobwa basore inkumi, ndagira ngo mbabwire ko udashobora gutandukanya ubugingo n'umucyo. Yego, because it's one thing, ni ikintu kimwe. Bivuga ngo buri gihe wagendeye mu mwijima wakunze imirimo y'umwijima, yego already bavuye mu ki?
mu bugingo wavuye mu mucyo ugwagiye mu kimu mwijima ariko buki ariko kurimbuka ariko uri mu mucyo automatico mu buri mu bugingo yo mpamvu mbabujije nka papa wanyu n'umubyeyi wanyu mwikurema akantu ko gutinyuka ibintu bimwe ngo nuko bwije mwiyunyuguze mucire utu tuntu mutinyuka ngo nuko bwije agatsindiyo bwije n'igiti kiri gicucu nawe ubwo umuntu akubera igicucu iyo bwije eh mwangu ntano ngwino tebuka ntabwo urataha uca uri mu nzira utaha ngo nugera ku mwana nk'uyu w'umukobwa yego ucanya amatara y'imodoka maremare cyangwa magufi nuba kubita maremare amu abwira icyo kirara bari kumwe ati nkingiriza nkingiriza na yibonye iriya Hyundai ni umushumba man iriya ni Hyundai undebere plaque 1300 niyo yewe niyo ni eri ara AG niyo kingiriza umuntu none uko imodoka y'umushumbiza ni kugenda umuzenguruka wahagarara hamwe ntabwo yabivamo kugenda umuzunguruka ni igicucu kigora aho amatara turi tugiye umukingiriza ibi bintu mutinyuka kuko habaye akabwibwi ni byerekana ko mugifite muri mwebwe ubucuti n'umwijima nta bugingo rero ubwo ngubwo yicare mwana nta bugingo mwabugiharwa ubwo nta by'ubugingo va ku bugingo kuko ubugingo dusanze bwari iki bwari umucyo umva muri we ni hahari iki ubugingo kandi ubwo bugingo bwari umucyo none abantu ngo uko bakunze umwijima uwo mucyo warawanga narawanga bati ariko se uyu kandaje atera uriya reka mbabwire inshuti zanjye hari ibintu leta yacu ikora kibaza ngo ari ku leta iba yabiguwe nandi kwiri irahishurirwa ibirota mu nzozi gucana amatara mu modoka zitwara abagenzi kiba kintu cyari gikwiye mva ngo cyane kare kose ko mutari mwabisabye mva ngo cyane ariko ko mutari mwabisabye gucana amatara mu modoka zitwara abagenzi byari bikwiriye ngenda mu ndege kenshi kurisha indege kenshi nuko mu ndege bibujijwe ariko nari ikwiye kugenda karara yaka ikavika numbe yaka amatara ikagera muri Aziya kubera ibintu biyiberamo iyo bazimije indege ahantu hose abantu benshi bateraniye kandi hatabona mbese muri make icyaha n'umwijima birakundana biruzura ku buryo uyu mwijima uje icyaha cyavuga ati laisse-moi profiter mon ami laisse-moi profiter yinguba umuntu uzongera kugonda cyangwa gukura kugenda munsi y'umubirizi jya umubwira uti ntaho mpure n'umwijima washyanowe kabutindi ntaho mpure n'umwijima uratsindwa n'imana ntaho mpure n'umwijima toka kwa jina la Yesu dayimoni shya kandi ubitinyutse ukavuga utyo we abadayimoni bamuvamo urufuzi rukaza nta cyifuzo umutangiye utamujyanye mu butayu bamuviramo hariya ariko ikibazo ntubakomeje wabakomeje ute kandi nawe urimo umwijima ariko ijana ritangiye kukwiyegeza rityo akwiyegeza rityo akurura ahantu hafi ya ruhurura munsi y'umubirizi gutya hafi ya kasiya y'ibiti ko bukiri umwanda tu kuko umwijima n'urupfu biragendana ariko umucyo n'ubugingo biragendana kuki mubyemera somo Yohana gatatu Yohana gatatu umurongo wa 18 haleluya ariko
16:16 kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka bwo ni bwa bugingo kabyaramo ahubwo ahabwa ubugingo uhoraho 17 kuko Imana itatumye umwana wayo mwisi gucira abari mwisi witeka ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mwisi bakizwe nawe umva 18 rero umwizera ntacirwaho iteka nyamara ikibabaje rero utamwizera we already siko mu cyongereza already mu gifaransa tubyita deja amaze kuricirwa uko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege ya 19 rero uko gucirwaho iteka nuko abazi rero imyandikire yego abazi yuti imyandikire écriture cyangwa se nibyo bita les signes orthographiques yimenye tubyinyandikire utu tuntu tubiri mureba hariya to twita double point double point tura tubiri mureba hariya iyo turi hariya babagiye kuvuga ibintu bikurikiraho uko gucirwaho iteka nuko nokuhe nuko umucyo waje mwisi abantu bagakunda umwijima kugurutisha umucyo babitewe nuko ibyo bakora ari bibi mwumve nzagenesha ijambo ry'Imana uko riri unyanga nyange umva ko navuze ngo uko niko gucirwaho iteka nuko nyine c'est comme ça qu'on définit nuko gucirwaho iteka bisobanura birasobanura gukunda umwijima ukanga umucyo ubitewe nuko ibyo ushaka gukora ari bibi nta kindi ubwo oreduka baciriyeho iki na unyumvire ma urumva hari undufite zwo urumva hari abaturage dufite ubwo ngubwo reka twumve uko handivuga 20 kuko umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo kandi ntaza mu mucyo ngo ibyo akora bitamenyekana 21 ariko ukora ibyo ukuri we niwe uza mu mucyo ngo ibyo akora bigaragare ko byakorewe mu Mana. Ariho ikintu mu gifaransa bita fierté. Fierté mu cyongereza niyo confidence. Nabyumvise? Iri jambo rishatse kuvuga ko amen. Iyo umuntu akunda umucyo akora imirimo y'umucyo. Yego? Abafite confidence y'ibyo akora abari proud of hallelujah abyishimiye nabyumvise habwe ijambo ry'Imana mwemera kujya hariya ngo birate munyumva hangaha ijambo ry'Imana rimwemera kujya hariya ngo agirate abirate ariko nanone ntibimworoheye kubihisha ubwo se cyikirimo muragisobanura mu ndakijijwe nkunda umurimo w'Imana ngira ubuntu amina nagaburiye umushonje yego nta televiziyo nazanye nta tangazamakuru nta kamera ubwo umuntu abikoze kugira ngo ndebe yewe ngo yuko ndabikora nk'ijambo ry'Imana rivuga ikintu iyo yanjye ikoze imoso nk'ikimenye urumva ntabyubahirije ariko uwo ngaburiye nawe ndamubuza kuvuga de Kavangati. Tanaya Mina Ashiman Mahanda was it. Rabbi Mutaka to Fatti. Imani because even way. But which is Mue and Amari Kujenda Munzi. I could say Banzo Turi Miaka, which he has to Maria. When you could be Marika Mamani, Trahuji Yambaches in the tone and dash and Babgide Yamba, I see what other dish. Daddy Mabuku Yamba. Batakose dutekereza mu itone kinkuru kuziko. Ni itone kinkuru kuziko maze minsi nateka ndaje. Abantu bose twicara kinkuru kuziko. Genda bagwe ngo mpwe na marayika niba ari gabuje simbizi niba ari umukera bicyangwa ari umuserafi simbizi icyonzi nuko ijuru rinsuye. Ariko to watubwiye. Aho agiye kuvugira. Mama gakobwa aranzimaniye. Mama gaki?
aranzi imana iyo numva bingeze ku nzoka batakuzimana iki se mironko eshanu z'ibishyimbo unyumvire ni ikigunira cyose kahunga gafuka keza kaka ajya ukita mu kikaka nikanzo cyane gafu mukita muke muguruso muguruso umucara hari singe ubu numuce ni kahunga ukagira ibana umva se ukuntu kwe na marayika nyine yikoza ahantu mu iduka hafi aho asohokana muri litiro y'amavuta y'ibihwagari umva nawe na marayika uwo mwanya asohokana umuti wose watembosha bana bagiye batakarabaga amazi batoga ubwo aravuga inkuru reka yakoze kandi wowe ngo ntiwashaka yuko bivugwa ushobora kubibuza kugaragara bimurikiwe n'umucyo. Haleluya, haleluya. Yesu sewe ntiyabikoze kenshi, yagirira abantu neza, yabakiza, yabahumura, maze uhore. Undi ati ngo ngirene, ngo ngirene na maze uceceke, uceceke. Yapfa kuri ngo umuryango ahangaha akaba abivuze. Turaba umucyo kandi uwo mucyo nibwo bugingo. Nugendera mu mwijima uzamenye kugenda utakaza iki? Ubugingo. Yesu abafashe cyane. Haleluya, haleluya. Umuntu ukora iby'ukuri wese niba uza mu mucyo ngo ibyo akora bigaragare ko byakorewe mu Mana. Amen. Hariho abantu kubera ukuntu biyizi, kubera ukuntu biyizi ntashobora guhoberana. Guhoberana aragira ati ndiyizi mayi. Ubwo rero niyegereza umwana w'umunyarwandakazi usange mbabarira nafata ikiganza niba yanze, ariko haba hatabona n'abamuhakaniye bose akabahubira ku ngufu, n'abatamuzi n'abatamumenya nabo badakunda nabo babonye bose niko bahubira. Ariko iyo guhoberana kwawe nta kintu kugutwara, nta n'icyo kunatwara, wuhobeye muri make kumurikiwe n'iki? N'umucyo. Uhobera abantu b'Imana ukabishimira mukanezerwa. He, guhoberana kwera siko si bivuga mutashani shiki guverna kwera cyanze muza kuza Pahulo tukavutse ubunyana n'ubuse abagabo bose bahoberanye ariko bahita barwara n'uwo hobeye akahita arwara ubuse guverna kwera kuzavuye aragira ati mubiye unaka mbega akari nkoza nkahanga irindanga urumva mbega mitambega ntwarwa nkajya murya gaca niba ujya murya gaca rero yutanga ikiganza cyangwa utanye inkokora nka chance y'abana ho hanzanga dore igihe cyo tahetu. Nawe unyumvire rero, niyo mpamvu Salomo yandika mu gitabo cy'imigani aho hantu yahavuzeho ariko ati niba mwana wanjye nibuzwa guhoberana bya gute bigucumuza bireke. Bireke mwirinde imirimo yabo umwijima kuko mwabaye aba umucyo, mugendere mu bugingo buhoraho. Amen, amen. Haleluya. Uyu Yesu wavuze kuriya ndagira ngo mvuse ku musozo. Uyu Yesu wavuze na magambo y'ikivugo niko nayise yivuga. Amen, amen. Mu Bakorosayi no mu Heburayo hamuvugaho ko ari we sho y'Imana itaboneka. Tujye mu Bakorosayi turebe igice cya mbere umurongo wa 15 na 16. Abakorosayi igice cya mbere cyaho umurongo wa 15 n'uwa 16 haravuga ngo dushaka duhere ku murongo wa 14. Niwe waducunguje iki?
amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Ni nawe ki? Ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose. 16 kuko muri we arimo byose byaremewe, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose, niwe wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe. Amen. Hallelujah. Muntu ijya matumba bwira ka kuko nigisha hari gihe umva mpa utuntu tw'ubuhanga cyangwa tw'ubwenge. Ndimo ndabona ugenda ugerageza kuvuga igifaransa kandi cyagutubutse mu biracika cyatubutse pe icyo twita image mu gifaransa yego image icyo twita figure yego nkabyumvise ibintu byombi ntibisobanura kimwe buriye my image yego niyo sura yanjye. Nuno mayifiga nuko nteye hano mu buranga. Icyo baracyumvise? Ariyo mpamvu nk'abakobwa ngo mwihangane igikobwa ibintu bikomeye kandi mujye mwihangana nyine. Ndumwigisha. Mugomba kunyuka icyo twita mu gifaransa belle yego cyangwa jolie. Iyo mbasobanura iki beauty yego ubwiza. Ariko buriya bwiza ntago ari bumwe. Ubwiza bwa joli mu gifaransa n'ubwiza bwa belle si bumwe. Belle ni umukobwa mwiza ukwaremye. Cyo mu gifaransa donature. Naho joli ni uwihomi. Tu. Hajya muri homura, muri homa, muri homeka mu. Tu. Muri kuba, muri tasha bagenzi. Yego tu es belle abavuze kuri umukobwa mwiza donature from nature donc ukuremye uri mwiza guso nta bindi va kurukara nange ndirwomaze umva se cyovuze ngo tu es belle uri mwiza rwose donature ukuteye n'urugo ari kurumeze. Amen. Ubwo iyo gihe ntaje mwigikara ntaremwe ibyinzobe itukura cyangwa yigutse yego ariko iyo bavuze ngo oh cyere jolie fille, très jolie, hein? Très jolie. On va m'occuper, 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 on va mu byukuri si ubwiza buhorano. Jori ni ubwiza bushobora gutakara. Muzagenzure muzasanga abantu bose babikoze mu buto bwabo uko bagenda bakura babireka banabibura baragenda baba babi. Ugasanga nta gisigaranye wa mubiri we wa kera. Aho murahumvise? Murabyumvise? Ubwo ndimo ndavuga ku isura. Bivuga ngo abantu bakeneye isura ishusho yawe yego yego ni bakeneye ibyo wihomye bakeneye ishusho yawe ya nyayo. Imana rero itaboneka ishusho yayo ni Kristo muri twe. Paulo ni cyati mutere mubwiye ngo iba mu mucyo utegerwa umurongo wa gusoma iba mu mucyo utegerwa nta muntu ugeze kuyibona tuzayirebera rimwe. Amabwira natangaye mu gitabo cyo kubara igice cya 12 ntabwo tujya kubasoma yemwa uretse umukobwa wanjye kubara 12 amakuru ahantu usanga amakuru ya Miriam na Runi niba ufite amatsiko ubwo ndayakumaze uwo munsi Imana ubwayo yari ivugiye ihamiriza nde Mose ngo turabonana ngo tukaribona nimbona nkubone ngo tukivuganira na kanwa
ngo akareba ubwiza bwanjye ngo nkumusezerera akamanuka ku gatatu yitakagaruka ku gatatu akagaruka nta urere yari iriho yagiraga igimana mukenereye cyose sibyo ariko naratangaye mwaba mwarabonye ku munsi umwe Mose yasabye uwiteka ngo yongera mwereke mu maso hayo ntibyabayeho ubuse mu bitatujijishije twebwe umuntu imana yagira iti turabana tukabonana tukarebana ugataha none barimo arayisaba ngo imwereke mu maso gusa turamenya ari imana yabyibeshyeho cyangwa n'uyu nguri mu kwibeshyera mwe ntimubyumva ko harimo ikibazo niba imana ubwayo yihamiriza ko babonana uyu akaba agira ati mbabona uyereke mu maso hawe ni ukuvuga ko hari ikindi gice cy'imana Mose abona ariko hari n'icyo atigeze abona mbese uwo munsi abisaba reka nze mbabaze kandi ntimuvuge mwese agira umanika ugitsina kandi ndamuhemba uwo munsi imana yamusubije ngo iki mwitonde mutubare gahoro porampora uwo munsi imana yamusubije ngo iki gaho nk'abigishwa banjye nyine aha oya aho si aho ngaho nta muntu ndeba mu maso ngo abeho umbonye wapfa Mose sinzi ikintu usaba ibi bintu ko rubanda mwiyanga nigwe wahaza amagarasha nta muntu ndeba he mu maso ngo abeho haleluya cyokora ubwo wabyifuje enda nkwereke mugire inama genda ujye bugufi bw'ahantu nkunda kunyura urabyumva icyo ni kimwe kujya bugufi bwaho ikunda kunyura icyo ni kimwe mwacyumvise ariko mwacyumvise bugufi bwaho ikunda kunyura cya kabiri urahasanga urutare rwasa duto cyo ufite imitutu ugenda uhagamemo uhagame hehe uriya mitutu y'urutare muzi ibintu bibamo aho hantu ni ibyugu ibyugu imiserebanya sibyo haba yego abari kugenda uhagamo icya gatatu ndi bunyuraho ariko mu by'ukuri ntabwo mbona ni ukugira neza kwanjye nkunyuzaho ndanyuza kugira neza kwanjye aho ngaho ubwo Mose arimo arikiriza ni ukuwiteka ngo aturutse nka hariya abanzirizwa n'imirasire yego imiki imirasire imirabyo haleluya imukubise itya arimo yihumura atya mbere byamukubise yatambutse nyir'ububasha nuko niko wambonye sa ndati nakubonye pe nawe ugarareba hehe yayirebye mu bitugu yumva aranyuzwe yahoze ashaka kuyireba hehe mu maso none ubu tuyirebera muri Kristo Yesu icyo nabaza ni iki ngiki nese Kristo Yesu we turamubona mu by'ukuri turamubona ineza ye itwereka Imana haleluya kandi umunsi umwe tuzayibona Zefaniya 3:17 harimo ngo tuzayibona kandi izatunezera iguririmba izaruhukira mu rukundo rwayo izatwishimira ituragaririmbe turirimbane nayo tuzayibona mu bugingo buhoraho ntaki niyerekana ko tuzasarura inshuti yanjye ayo magambo ni twasoreje umugoroba niyo twasorejeho munsi umwe ubugingo bwacu buhishwe buzahishurwa bwerekananywe n'ubwande n'ubwa Kristo kuko burahishanywe Imana ishimwe haleluya ngane ku musozo iyo dusubiye itangiriro ndanafunze ibitabo cyo cya mbere yego umurongo wa 26 uwo murongo uravuga ngo tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe si ko avuga tureme umuntu
agira ishusho yacu ase natwe ibyo bintu byombi kugira ishusho yacu no gusa natwe mwibwira ko ari bimwe ntago ari bimwe buryo ntago ari bimwe kugira ishusho no gusa si bimwe mu bana banje mfite mu mwana umwe w'umuhungu dusa cyane umwana wanjye wa kabiri afite imyaka muri 95 ubwo yaragize ibiri n'amezi kuko yavutse 93 mu kwezi kwa gatandatu 95 ngira abashyitsi baje kudusura ariko batazi inzira yo kuyoboza bageze muri karitsiye dutuyemo kumwe abana bakinira hanze hariya bahita bamenya ko bahageze bwo agahungu kanjye ukuntu gusa Michel ku gahuru bamenye ko bageze hafi y'iwanjye kuri ukuntu dusa gusa ngira n'umukobwa nawe bavuga ko dusa ariko we njye mbona tudasa isura ishusho ahubwo dusa imiterere yego imiki imiterere mwibu cyo ko kare nigeze kwivuga karakteristike urumwe dusa mu isura ku buryo n'abantu bagira gute babibona undi tugasa mu miterere uwo ngo w'imiterere abantu bakunda kubikomanta hi bamenye ko ari uwanjye ntibabimenya bataramenya ko ari uwanjye bagira comment iyo bamenye ko umukobwa ari uwanjye batavuga ati oh mbega iryo sigi imeze nk'iryase mbega ibitugu bimeze nk'ibyase mbega no kugenda no gushingura nkanjye aho murahumva si uburyo bwa kabiri ngiye kubabwira uburyo bwa gatatu bukomeye buzanadukoraho gukora kumwe no kuvuga kumwe yego mimi no gufata ibyemezo n'amareaction nabyumvise ngasanga umwana yaragiye arabitwara byose nuko uvuga ninge rutanga n'ukugira uko ugasanga nebwe niko abigenza no gutanga amabwiriza anayoboye n'abandi imfura yanjye nuko iteye imfura yanjye yayoboye abanyeshuri ku masogondere hafi ya yose agiye muri kaminuza ayobora abanyeshuri mweje mu Buhinde ayobora abanyeshuri ba Coimbatore ageze ayobora n'aba Bangalore n'abakidambaramba n'aba Chennai bose n'aba Tamil Nadu bose avuye ayobora korari yose y'abanyeshuri ageze ayobora niyo ku rusengero na n'ubu baracyagira bati duhera ku buyobozi tugifite confiance kubera iki yanga amafuti nka se akunda ukuri ashaka ngo nibukiranuka bikiranuka bigaragaza bibisha kandi ngo ntere rero nange munanga amanyanga icyo duteye kimwe nawe urumva bubaye uburyo butatu abana banjye nsa nabo mu buryo butandukanye mwari muzi ko Imana ifite abo bantu batatu hano ifitemo umuntu usa nayo rwose n'ishusho ariko nanone bamufatiye ku giporoso akoze mu ikofi bavuga bati yewe Fred we warapfushije we baramujyanye bamutwaye mu mapingu cyangwa bashyira muri paragare kandi asa na se kubi niwe neza urumva ko se w'umwana ahita agira ikibazo cy'uko asebye uwo dusa mu miterere n'imireme kwa kuri n'imirere rwo n'ingendo ntibahita babimenya ko ari uwanjye ariko uwo dusa cyane nk'ishusho mpita nseba bati mushumba ihangane mushumba pole kabisa ari ibyo umwana we pe imfura yawe iribye pe iribye kandi igihe bamaze kumukura amenya neyo imbere pole kabisa ukuntu ari we musase urumva ko Imana murimo muratuma igira ikibazo kandi muri ishusho yayo umuntu uzakubona bakubyindisha hafi aha ngaho akabyiniro
umuntu uzakubonayo yaza ha mwiterana akagusangamo muri worship team ukajya kuramya mana we zatavuga ati ubusindi mu biki kuko uyu niwe nari ngiye kubyinisha ubushize duhuriye hehe mukabyiniro baramuntanga none du musanze byina na hano naha baramuntanga ubu nzabyina inyandungu muri la parise ninjye no kubyinisha umuntu mu rusengero musangemo urumva ko imana ifite ikibazo niba mujya mu bugingo buhoraho nimunagerageze dusenayo muri byose haleluya dusenayo hehe muri byose isura imico imiterere ingeso imigendere imivugire imyambarire imirire imingwere imisohokere haleluya imihagurukire imyicarire imyambarire dusenayo maze iminsi ifite ikibazo nibaza yemwe ko mbafiteho ikibazo mwebwe umuntu ushaka indaya nagusanga ku muhanda watinze ku rusengero agasanga urasa n'indaya uzamuhakanira nasoje kandi emera ugenda upfu wagapfuye n'ubundi urasa nabo kugeza ubu ni iki kigutandukanya n'abakobwa badakijijwe ni iki ndavuga aparama inyuma hawe hagaragara hawe ni iki kigutandukanya n'umukobwa udakijijwe ni iki turuka ku mutwe ugere ku birenge urasanga n'ukuri ntacyo none umugabo w'umunyanijeriya rero yari inaha akuguyeho asanga uri ho uteye neza ngo gusumira uti kwajira iki urankomeje iki urasa nabo nararanye ubushize ni ku mishoni hano urasa nabo nararanye nyandunga ahubwo ni nawe aribyo ndebye neza yaba nkawe kuko murasa nimugerageze inyuma hanyu hagira umwiha ariko niba mwanze kababaye nabivuze kenshi nabivuze kera ntaho ndabivugiye nimugerageze rimwe kuko mwakirwa mwakiri kristo nimugerageze inyuma hanyu hagira gute hahinduke hagira umwiha ariko niba mwanze imbwa zirabariye ndabibabwira mukavuga ngo yesu ari mu mutima ndabizi ko arimo ariko aho ari mu mutima hose n'inyuma arasohoka akadutoroka akaduhinga ku nyuma kuko agasezi akuzuye uyu mutima niko agasesekara ku munwa mugerageze ishusho yanyu se niyande niya data haleluya niya kirisito ku buryo umuntu ukubonye ugenda avuga ati oya harimo diferanse kabisa buriya ntagasa nabo njya ndarana nabo ntagasa nabo njya mfata ntasa nabo njya mpura ku muhanda ntabwo asa nazanye ndagaze uriya ateye ukwe data abafashe kandi abahe umugisha twuname gatoya twese twuname gato imbere y'imana kuva natangira ntabwo ndahamagara no gusengera ariko uyu munsi umuntu ushaka ko musengera nahaguruke kandi vuba umuntu ushaka ko musengera nahaguruke haleluya niba byabakundira mu muvunga intebe gatoya umuntu apfuka amahwari ikimenyetso cyo guca bugufi imbere y'imana mana data wa twese uri mu ijuru mu izina rya yesu kirisitu umwami n'umukiza wacu ndagushimiye kubw'ubutumwa bwiza ndagushimiye kubw'ijambo ryawe ndigabuye nk'uko wari impaye ngaba abahungu n'abakobwa bawe bari imbere yawe bapfukamye ku birenge byawe bababarire ubeze ubatunganye ijambo ryawe ribagire uko ushaka ribeze ku rugero ushaka ribageze aho ushaka ribagire uko ushaka bababarire ibintu byose bakoze bumviye mu ijambo ryawe bikabatsinda
bababarire kubera ko umucyo bamurikiye bagatsindwa, bababarire bya bindi byose barimo kwaturira imbere yawe, kuko buri wese apfukamye ahangaha arimo arakubwira ibye. Rero bababarire, ubeze, ubatunganye, ubugingo bwabo bukire, kuko turimo turiga inyigisho z'ubugingo buhoraho. Turagenda tuva mu bugingo bw'inaha bupfa tugana mu buhoraho. Niyo mpamvu gusabye ngo umuntu wese wumvize inyigisho muhe guhinduka rwose. Urakoze kuba bababariye, urakoze kuba tunganye, ibyaha byose bakoze, ibyabanduzaga, ingeso mbi zabo, uzikuze amaraso ya Kristo, maze kuva uyu munsi ubigishe ingeso nziza, kugira ngo ishusho yawe ye kumya guseba no kwandagara mu isi, ahubwo ihabwe icyubahiro. Ndagushimiye ko ubyumvise, mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu. Amen. Murababariwe, Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha cyane. Hasigaye mugende muneshe, mube mu buzima bunesha kandi Imana izabashoboza.